kandi bari murangeza tuvugana mukecuru ari mu Buhinde. Umenye ko kurera mu Buhinde mwese gute wihererana ibibi burukana n'umwana mujye rugamba basanze hano navuga ngo iki ni Imana ni Satani ni iki kiri kumbwira ni mugabo wanje urutasa nka uguheke uyasa wiki cyane mbwira iki umva sa mbabarira ndakwinginze mbwira iki kugenza basi ngikore kuve hano rugamba gusanze mbabarira no kuri salo ndakwinginze ubu ni saa 7:20 ataha n'igice ubu ari kuza nagusanga hano ndavuga ngo iki ahubwo nabagize amahirwe nkumva ikintu uri mumpangisha ni igiki si cyo ngiki ndakwinginze salo ndakwinginze rugamba gusanze hano byambe imbere waciye gukora ikiwe mbabarira ndakwinginze rugamba gusanze hano byaracyengera ndakwinginze mbabarira basugira ikintu cyose ushaka ngo ndakwinginze mbabarira rugamba atagusanga hano wari uzi ko azapfa oya mbabarira ndakwinginze usasije amezi angahe wambabarira ukabyara cara nta muntu ufata umwana gira vuba rugamba arabasanga none mugirira umwana wewe wacikwa ryewe ubu ni rwo rukundo wambeshyaga ntabwo ari njye mu buzima sana ikintu utabona ni iki njye naje hano kugira ngo nshake amafaranga basi nzajya ngufashiriza hanze n'umwana namwe mubeho urashaka kumfasha nzagufasha basi uko ushaka kose uzakumfasha kuri Imana nzagufasha uko nshoboye kose ariko ugende nzajya ngufashiriza hanze tuzajya turangiza gahunda zose kuri telefone kuko rugamba gusanze hano sinzi ikintu namubwira ndagira ngo nkubwire ngo amezi yose umaze hano muri uru rugo niyo mezi maze mpangana n'ibibazo muri rugo wasizemo urabanza n'amafaranga 500 kugira ngo usohoke mwene izere sheri izere ndabona ari makunda 500 ndabona nenda kubikura none rugamba rero nakwibagiwe umwana wakubona akakibagirwa nk'umubyeyi koko icecekere ma erega nanjye ntabwo ari njye n'ubuzima shaka 500 ngende 500 nta hantu nabikura fungura icyumba ujye umfashiza hara mu cyumba rero cyangwa ufungure kiriya urabizi neza yuko wagiye turi mideni y'inzu amezi agiye urayazi uzi ko za ntebe bazijyanye pitamereye n'abaraza nkamubeshya nyina yagiye ukaza umwana nyina w'umwana asanga ametse umwana hari umuntu w'umugabo wo guheka umwana we ariko nyina aramuhetse kuko ari uwanjye ubu ngubu 500,000 niyo byakemura ibibazo mfite gira vuba vuba 500 cyangwa mu cyumba hari nkaba ntujeho gato nk'iminsi nk'itatu ariko sana buri kwezi kandi 150 njye mbibona nabibonye cyo ntabwo biri bushoboke sindi busohoka nta hantu nkora nta cyakora ntajya byaba akora ntabwo mbireba niba ngo utari bumfashe ni icyumba hari ujye umfashiriza mu cyumba umva mubwire nzajya nguha 100 buri kwezi ariko ubu ngubu nta n'amafaranga n'atanu ari muri iyi gusa harimo shekiye ya rugamba reka ngende bibiremo sheke ngusinyire ugenda ufata amafaranga ariko ndakwinginze sana gahunda zanjye nawe zijye zirangira hanze y'inzu rugamba gusanze hano yanyica gira vuba vuba uri muratinda iyo sheke kandi ndavana ndakwibatiye yicaje hano nakureze igihe kinini ariko se sha umwana wanjye ko yamvunye ntabwo namusigira kiriya kigoryi oya nkoze ubugoryi nanjye ngwino sha wavutse ku bw'ibibazo ariko uzakura ari ngutaye nanjye nzi ko nanjye yimbuye umugabo w'ikigoryi nimba ari ugusekwa narasetswe uzasekwa kabiri ko gatinze se kagiye he abeshya y'umusore yazana ye
arangije ejo bundi aza kuntera iseseme tutabimbwiye ngo umugabo ngo washatse ngo umwana uzi ariko nanjye namurebye nk'ikimbwe hafi njye nabanje kumwishimira nabanje kumwishimira nyine ndamwubaha nk'umuntu mukuru ubwo nzi ko wenda azanywe n'amahoro aje nko kuma felicitation acenga kunsaba imbabazi uzi ngo araje kumbaza umwana ngo Sano ngo nzicuza Sano saje kugusura kwa Sano sezigiye Sano ati none nyuma yo mugende mubane byihorese nani nskura urahita upfa kabisa byihorese nabanye na Sano mu buzima tag life cyo bita tag life habari karibu ça va bien Blandine mia huyu Blandine mbona unifurahi mama Blandine mia huyu Rwanda unatoka wapi unaenda wapi unatoka Sunayoni nilikuwa nasimia kule Bukavu tena unakuja wapi nakuja kwako dada nilikuwa dada siku hizi uribuka ibyo namwenyuka kumwankoye studi pardon nini pardon nachoka icyo tazi niti nakuganganye ibiswahili hano turi mu Rwanda ibiswahili bisubiza Bukavu mone uranyibutse Alicia ese kwa Sano kutahamenyera ako nabonye ejo bundi namukuru wawe yaraje andukaho anera isesemi ngo umwana ngo sinzi ibiki n'ibiki kuki muri kunyibuka ubu uruka munsohora na mumuna wanjye nili kuombea msamaha niliombea msamaha nagusaba imbabazi hamna Jesus hamna Mary ntanda nta mugongo urukumva ari wowe ari mwenye ko mwese kimwe hanze utanzamurira ibisazi nili kuombea msamaha nagusaba imbabazi mu buryo bwose bushoboka ariko baranga pardon wambabariye Alicia ibuka niwombea msamaha ibuka ko yadusaba imbabazi urumva niya misi nahamaze ntemera nkinjira nuko yasabye imbabazi ntabwo hano undi cyaha cye Alicia agira imbabazi burije arajya he uruka ko yadusaba imbabazi Alicia agira imbabazi biri uzabikore mukuru we unachoka unataka muzika nataka muzika dada ndani ya nyumba yangu listen njye ntabwo ndi umutwakazi nubwo ndi inyamaswa nk'amwe ukumva sishobora kukwitura ibyo mwankoreye kandi iyo umuntu akugiriye nawe ukamwitura neza uba uri imfura fata ubwo bwangushe bwawe ntazi bwari bwaje kunyanduriza urugo ugenda bakwereka aho uryama ukumva nakubwegeke ufata n'unazi bwawe ntazi bwari bwaje kunyanduriza urugo mu gitondo kare inkoko ikibika nakwambia hivi asubuhi mapema sisha kongera kubona iyo sura yawe ukumva ntabwo agera gusora nk'uko mwasohoye Blandine ça va kandi umva imbere please Alicia merci genda ujye kuryama nako njyana mu cyumba kugira amatwi una akili timamu niko na akili nikuko natafuta kolopa hapa kisha nende tafutisha kazi unakolopea nani kuko tipe unakolopea nani niko nakolopea dada hata niko mgeni niko na mimi sio dada yako mind it lakini nataka kukwambia kitu kimoja unanifuata mimi nakufuata unanifuata kabisa mimi nakufuata nataka ukamate zile takataka zako nikuone pale gate unione wapi gate sasa pardon mimi naomba msamaha sasa nikolope ni maisha choka kusikia hizo pardon zako sijui nianziaje nielezeaje nikwambie nataka ukamate zile takataka zako nikuone gate uri ku muryango winjiriyemo
urawibuka nanyuriye mu gikari hari ariko kuri gate yarafunze. Ikibazo nuko afunze nakurenza n'urupangu nakurenza ariko nkabona wasohotse. Pardon. Ako wowe urumva cyangwa ufite amatwi. Bishu ntabwo urajya ku ishuri. Nari ngiye dore maze kugenda. Dada ni wambaye msema unagize ananifanya. Bakame tugende mfungure. Naomba msamaha dada, siniombe msamaha. Urashaka nguhamagarira Birimo biramenyeka. urashaka nguhamagarira abasekirite cyangwa kuko ufite amatwi niwumve cha imbere Unagisinisha robana mie staenda. Isi aragenda gusa twese mu muhanda. Urebye ntabwo ndi bwicare. Karibu. Urenyene ya Lisa. Lisa. Kamubwire nawe wicaye nese nawe bwicara. Nicaye natinda. Icara ntacyo mubwire. Lisa. Yes. Ari mu kintu gushaka. Ngazana mugore ki? ntabwo uko gahunda zizagire Reba ku itariki. itariki y'ibishirira Nonse ubu ngubu amatariki ageze he? Lisa. Mikingiye ndagira ngo urakize. Unyihangana nkihangana. Nta mpamvu yo kuza kwihanganira ahangaha nyiriruta zivugana wenyine. Ariko ushaka kuza kuba ngaha n'umwana. Umenya ari ukwezi kundi gutaha kora bagomba kuvuga ukuntu gasigaye kanga. Ako gateye gutaha. harya si 150. 150 nyine. Gusa nawe kwezi gutaha ariho. Ayo kundi kwezi nzaza nushaka kubare cyangwa se uze kubarira aho ugera na aruzuye ni 150. Ayo kwezi kundi nzago ejo mu gitondo rugamba muranyuranye nk'ubasubiye inyuma. Umva reka nkubwire Lisa. Ubu
utanengaruka kuyitwarira urabona ntabwo bizaba waza kwitwarira gute ni ukwibagirwa uzajya ushyiraho n'itike uyikube kabiri ahubwo ndabyemeye urabyemeye genda ndabarira Rugamba uba ashobora gusura imari igihe yibagirwa ikintu ariko natarangiza ibibazo byanjye afite nako ntari bubirangize mu gitondo Bakame. Bite byawe? Byiza. Fungiye twagaza bwana. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Uretse fanta gato no kuvugiriza nshaka kuvugana nawe. Ubundi ujarajara muri uru rugo. Ko muri kuri umugoyi ndavuga umukozi wo mu rugo ushinzwe iki kintu kirenza Christian niyo kubuja kuma kumwubaha umva neza ntabwo upfa kwifotora uko ubonye upfa gufotora umuntu yari vie privée y'umuntu umva neza Kamubwira akantu gato utazi icya mbere we wisamye mwaramaze gusandara icyo ni icya mbere icya kabiri uru rugo nanjye dufitemo agaciro sinkiri umukozi wo mu rugo gusa usigaye ndi umukozi ukontorora inzu yose nyakubuje uvuga arimo umukozi uvuga umukozi cyane umukozi wa ministeri umuboyi umukozi wo mu rugo umenya amasafuriya umenya inzu ya korupsiyo umenya ibyawe ndakubaho urabizi ariko iki cyo ntabwo nakikwemerera agasuzuguro no in my life never and never uri kubyumva neza none gufotora kugira gute urafotora nyakubuje kugira ngo umere iki mbwira ndumva birantangaje uwo mushahara mpembwa wowe nagukwa urumva nkanakwishyurira ishuri nkanagutunga sinshobora ngo wantunga wagira ute ntabwo nkeneye kumenya ko wantunga wantunga cyangwa ntuntunge ikindi kintu kwifuza ni iki umuntu ushobora kuzawuzira nyamara kandi ubu naguceka ntabwo ndusha ibiro ntabwo utaraba gukubita hasi ushatse kunyikarakasa ushaka kujya inyuma ya fere bito urafande se ushobora no kuba ikirenze icyo kuko itegeko rirenze icyo cyose ndimo ndakorera yakoresha gusa kugeza munsi y'ubutaka ugira ngo kujyana hejuru wishwe n'amafaranga se ndi kwa ndose wicwa n'umukino iyahure nshuti reka mujye inama bakame ko ntabwo nkwanga ubaha nyakubuje ni itegeko urumva neza kamwera akabazo ni itegeko ntabwo nari ndi kukumenyesha nakumenyesha nimba nyakubuje tuyubashye ngenda mwubaha gute ariko uri nyakubuje nimba ukunda ubuzima bwawe ukaba ushaka kurokora amagara yawe reka ako gakino uri gukina bagenda se mbabwire ntabwo wanyirukana ngaho ngende ntabishaka kumva neza excuse me se guhinduka ndimo ndakorera inote kashi nawe ukanzanaho iby'imikino atangiye kubona ibihanga neza twagiye nabihinduye kubera Christian umukino urimo n'uwuhe kugeza naho basigaye birirwa digital bafotora ibiryo birashira ibiti ngo bari kugufotora Christian uri mu yihe mikino sinzi imikino muri ninde uri kumfotora ese bakame digital wowe n'abagabo ntazi Christian uri mu wuhe mukino uri gukina filime se mbimenye ko mbona abantu benshi baza bagenda rujyana urugamba yadukuye Christian usigaye nafotorwa n'ababoyi bawe umukozi uhemba muri uru rugo wibagiwe ibintu twabagamo urabyibagiwe aka kanya mbwira urabona ino nzu nituse ko amasura ajya hehe Christian wambabari ukanyumva
ukeneye bakuru nuko ntabwo ufite wakumvishe muto wawe. Ninde ukeneye tuzure data tuzure mama tuzure nde aza kubikubwira ni njye uhari ngomba kwivuga. Ese wambabariye ugahinduka mbabarira